Nagushimiye cyane wo kunda Rugaju Rigan Sports ni by'agaciro gakomeye cyane kuba iyi channel ariyo wahisemo tujye kuzura 50,000 ni ibintu by'agaciro nubaha mbashimira cyane tukaba tuburi gihe gitoya rwose kugira ngo ibyo 50,000 tubyuzuze wibaze yuko tutari twuzuza ukwezi n'iminsi 10 turacyari mu gihe mu byo kuri kintangiriro z'ibi bintu ariko movement mwakoze ubwitabire bwanyu gusharinga kwanyu imana yonyine niwe navuga ngo izabibahere umugisha iyi video igenewe amakuru yo mu Rwanda tujye kuganira ku makuru yo mu Rwanda umenye ibiri mu maikipe ukunda ubisobanukirwe n'amakipe yawe usobanukirwe ibirimo ni APR na Rayon cyane nibyo bintu byo kwibandaho nibyo bintu byo kuganaho nizo zagaragaje imbaraga ku isoko but before yuko ntangira reka nkubwire yuko 0788 35 44 25 iyi nimero ndaza kwisubiramo nkubwire impamvu nyiguhaye iyi ni nimero uhamagara iyo ugiye kwandikisha umwana wawe ku ishuri ryitwa Ecole Fondation Ndayisaba Fabrice Ecole Fondation Ndayisaba Fabrice ikaba ari ishuri rya maternelle cyangwa se rya gardienne ryigisha abana guhera ku mwana ufite imyaka 2 kugera ku mwana ufite imyaka 6 abana biga mu rurimi rw'igifaransa abana bakaba bafite ibibuga bya basket na football iyo bamaze kwiga baraza bagakina ibyo bikundisha abana ishuri kuko iyo babonye imikino no buryo bwo gukina hanyuma abana amafunguro bayategurirwa ku ishuri si ngombwa yuko ubyuka kare kare mu gitondo ababyeyi murabizi ngo uje gutegurira umwana ibyajya ujya kumupaka ingira jyana ku ishuri abisangayo ibyo ntibikuvuna rero ishuri riherere kicyushiro zinia hariya kabisa munsi isoko rya Zinia ahakunda guparika makamyo naho ngaho ubasanga hamagara 0788 35 44 25 yitwa Ecole Fondation Ndayisaba Fabrice hanyuma reka duhere mu ikipe ya Rayon Sport Rayon Sport yarakaniye kuri iri soko ntifite ikintu na kimwe cyo gutuza irashaka abakinnyi imaze no gusinyisha abakinnyi benshi ku munsi waje mwarayibonye video nziza cyane mwarebye biranshimisha y'imyitozo ya Rayon Sport twakoreye mu Nzove mbamenyesha yuko n'icyumweru gitaha mu myitozo tuzaba turiyo bari abakinnyi bose b'abanyamahanga bahageze n'abatoza session z'imyitozo za Rayon Sport nzikurarikire tuzaba tuzirimo ejo hakoze 14 ntago bari benshi ariko uyu munsi amakuru meza hari nkuzaniye abantu barimo baragira mu Rwanda abandi bari mu nzira baza mu Rwanda ewe ga ewe gariyo we umukinnyi Joachim Ojera yasinye umwaka umwe w'amasezerano muri Rayon Sport icyo bita one year contract extension akaba yaje na bus avi wabo Uganda Kampala aza mu Rwanda yageze mu Rwanda mu gitondo cyo kuri uyu munsi kuwa gatandatu ahita akomereza ku kimihurura hari ofisi ya Rayon Sport kugira ngo ibyo bumvikanye mu magambo bahite babyuzuza bihite bijya mu nyandiko guhera ku wa mbere Joachim Ojera azaba ari mu myitozo ya Rayon Sport uwo arahari it's a deal done wing ya Rayon Sport ya Joachim Ojera iyo ngiyo iri secured iyo ngiyo irahari bwa buryo kaba kabiri gita kagenda gaca ku ruhande ka penetra kinjiramo kagaruka ku defend agafasha umuntu kina kabiri kara gatara mu kazamara abantu Joachim Ojera umusore yitwa Jonathan Ifunga Ifaso kwaramubabwiye winga macacara w'umukongomani ukina 11 wakinnye muri Difa El Jadida wo muri Maroc ubu yaratije mu ikipe yitwa AS Simba yahari wa muri Congo Kinshasa niho yahagurutse rero muri Congo Kinshasa muri iki gitondo cyo kuwa gatandatu indege iri bumuza nimukura iwabo imugeze igoma hanyuma na vigoma arambuka mu Rwanda birumvikana na bus birumvikana nagera ku mupaka wongere atege indi bus imuvane rwavu imuzana mu Rwanda nyine donc imugeza I Kigali let's say yes biteganyijwe ko nawe agomba gusinya amasezerano ku munsi wejo ku cyumweru ko baramuhaye umwanya aruhuke umva araba yakoze urugendo rurerure ku munsi wejo ku cyumweru agomba gusinya nawe bitegerejwe ko ku munsi wo kuwa mbere agomba kuba ari mu myitozo ya Rayon Sport mu Nzove hazashya aho Rayon Sport ikora imyitozo
ibintu bizaba ari bicika imyitozo iri ku rwego rudasanzwe umve namwe abo bakinnyi igihe abo bari mu kuza umutoza wa Rayon Sport yarari mu biruhuko Dubai abagabo babarabona cyangwa nabo ni nk'abazungu yaravuze ati njyewe vacances yanjye ntabwo nayi hagarika ngo nje gutangiza imyitozo igihe nihaye kitararangira yanababwiye ati rero vacances yanjye irarangira ku munsi wo ku cyumweru ejo ku cyumweru itike y'indege imukura Dubai imuzana I Nyarugenge mu Rwanda iza irahari agomba kurara ageze mu Rwanda ku cyumweru ibintu byose barabyumvikanye kwa mbere mu gitondo agomba gusinya amasezerano kwa mbere nyuma saa sita agakoresha imyitozo ya mbere wenda bamuhaye umunsi wa ofo kwa mbere bashobora kwa kabiri yakoresha imyitozo niyo rwaka yakoresheje ku munsi w'ejo kwa gatanu niwe wayimwohereje na mugango kuko bakiva mu biruhuko bakora ibi bivuga ngo nubundi equipe already amaze kuyizamo byose it's a deal done donc sino ni namuga gusinya amasezerano niyumva gufata ngo urupapuro ngo asinye nibiri uri amuhango bawo gufata nyina umwenda bakawa Rayon Sport ari kumwe na president muri office bakasinya nyine ukabona nyine basinya ariko byose byarangiye n'umutoza wa Rayon Sport azajya hemwa miliyoni 5 n'igice z'amadorari hafi miliyoni 6 z'amanyarwanda cyangwa zirenga miliyoni 6 buri kwezi ibi bituma bareye mufite akazi gakomeye ko gukanda kare yakanyenyeri ka equipe 72 urwego kugira ngo mutere inkunga equipe mu kugura abakinnyi ndetse no mu kuzajya muwafasha mu gutanga amaprime yitwa Youssef Rabe izina Youssef Rabe rivuzwe mu Rwanda abantu baravuga bati roho nizike uyu muntu agiye kuza koza amaso y'abanyarwanda like kwakunda amaso uvuga ati ibintu ndi kubona ko bidasa neza ibyo ngibyo kuri Youssef Rabe ntibibaho amaso ubona ari clean yawe ubona kabisa ari urwererana ibintu abakina very clean player mwana usa neza w'umwarabu rugingo rutoya ariko technicien magicien pied gauche magique kanyuzamo n'indyo très dangereux byombi kagenda kabivanga indyo n'imoso ewan passe za zindi zo bita passe kisu ya passe kabisa cisha mu mirongo abadefenseur gutya cyangwa kazabyijugunya inyuma yabo mu migongo ugashibura agapira kagwa inyuma mwataka kabiri gitakiruka kagenda gashyira mu izamu muramufite nawe aragera mu Rwanda ku cyumweru mu gicuku arabahari Youssef Rabe birashoboka ko ashobora kuzakora imyitozo yo kwa kabiri kwa mbere bakamureka karuhuka kwa kabiri agakora Youssef Rabe yababwiye ko agomba guhembwa 1600 cyama ero buri kwezi kuri konti kikajyaho 2 abagomba kumuha apartement yo kuba mu Rayon Sport yishyura abakishyura n'umukozi ushinzwe kumwitaho like kumutekera kumumesera kumuterera ipasi kumutunganyiriza nyine utuntu twose agomba kuba hari kadogo kabisa karya rwo wa danger ariko bano baba chef tajya ngo ni kadogo ahondwe mbwe 2020 n'abatipe barize ibintu byo guteka wa mutipe kabisa iyo agiye guteka biba ari umuhango mutagatifu niyo mpamvu babita ba chef ntabwo ari umukozi wo kuvanga agiye ngo tekasha ara uzareba ari abashefu abafite inkweto za maboda boda zabugenewe awenda yambaye imikabutura cyangwa ipantaro ye akambara itaburiya ye izi kagera hepfo gatoya y'amavi hanyuma akanyuzamo akambara icyo bita intuza bayita ngo iki bavete ni bavete right nye iki koporo bambara hano kugira ngo kwitabura kugira ngo ibiryo bitamutakara banza ari bavete eyi bari bavete atari bavete simbizi ese njye hari ibyo nambaye mwihangane namwe muraza kubishyira muri comment ntago mbizi akayambara hanyuma agashyiramo ingofero akambara ga zabugenewe akajya guteka stand chef so uyu rero ogera gomba I mean Youssef Rabe agomba kuba mufite Rayon Sport yishyura
Faranga ni menshi abakinnyi aba pro uwo bita Salomon Charles Bienveni Banga Binjeme ndamusubiramo twambutse twageze muri nyamukandagira hey Salomon Charles Bienveni Banga Binjeme kwa gatanu ejo hashize sasabazo ku isaha yo mu Rwanda yararandinze hani Nyarugenge n'umudefenseri muremure costo w'umusore ufite imbaraga ufite igihagararo cyiza umusore bitanwa na ba robust defender like kuriya kwa ba Virgil APR yaramumanuye ni profile ikomeye umuntu itwa Charles Bienveni Banga Benjamin Solomon ni profile remere ku rwego dashobora kumva yari kapiteni w'ikipe ya Chan ya Cameroon abakina imbere mu gihugu yakinye demi-finale ya Chan ari kapiteni icyo gihe yari na kapiteni w'ikipe ya Koto Sport de Garoua yageze muri demi-finale ya Confederation Cup Salomon uyu mudefenseri nicyo cyatumye agurwa aviwabo muri Cameroon ajya gukina muri Maroc muri Difa Al Jadida ni nyuma yuko APR yabuze umudefenseri wundi w'umuhanga w'umu Cameroon akinaga muri Nigeria muri Rivers muramuzi witwa Ngwesi Kadiang yaraguzwe yagiye muri Leta Zunze z'Abarabu yaguzwe miliyoni 380 hanyuma undi APR yari yatekereje nawe mu Cameroon Simba aramuhatwa yamuguze miliyoni 100 ubu APR rero yavuze ati Salomon Charles Bienveni Banga Binjeme agomba kuza Bienveni arahari Shibub arahari ntibaratangazwa ariko bibereye hari Nyarutarama abari gutwarwa n'imodoka za Vewiti z'umukara bakarara kuri apartema ziri Nyarutarama bro ibijyanye no gukora gym baza kubikorera hariya aho bita Nyarutarama Tennis Club ni naho bafatira amafunguro iyo bamaze gukora gym cyangwa se utuntu tw'utuji bakanahoga bakoga nyine hari piscine hanyuma bakabacyura muri Vewiti nziza bakabajyana aho bari kuba bameze neza cyane ni kibazo kigiye nabo next week baratangazwa muri APR FC it's a deal done byararangiye bagomba gutangazwa nk'abakinnyi ba APR FC abo barahari nta kintu na kimwe cyo gushidikanya so abibazaga rero ngo abatoza bizagenda bite bazaza ryari ni gihe ki icyumweru gitaha APR iratangaza abatoza kubera ko imyitozo nayo irabibona igomba kwisubukura kubera ko mukeba Rayon Sport we iyo yarayitangiye ari kwikora yigeze kure ubwo APR ntago igomba kurekera nayo igomba gukora imyitozo igashyiramo imbaraga zose kugira ngo imyitozo yayo nayo izagende neza abitegura Super Cup umukino zawo za APR na Rayon Sport kure yatwaye igikombe cy'igihugu cyase cy'amahoro APR itwara igikombe cya championnat ku 12 z'ukwa 8 zizahura matche nibiri ku itariki 12 z'ukwa 8 kuri Kigali Pele Stadium tukaba turi ku itariki 15 already birasobanutse biravuga neza yuko igihe gisigaye ntanubwo cyuzuye ukwezi ubwo abatoza bagomba gutangazwa bagatangiza imyitozo APR yo isoko ryayo ryarafunze nyuma yuko uyu mudefenseri ahageze witwa Salomon Binjeme nta wundi mukinnyi APR umunyamahanga ngo izagura barindwi baruzuye bari mu muzamu nzira bakaba mu defenseur Salomon Binjeme bakaba mu akinyo hagati barimo Shibub bakaba mu mukinyi Tadeo Lwanga bakaba mu Pichu bakaba mu umuwinga Maestro apam Asongwe ndetse na Rutahizam Chukwemeka Victor nabo ariko Rayon Sport murera ngo ntibirarangira ngo irashaka abakinnyi benshi ngo ikibazo agize cya effective sezishize icyo ngicyo ntabwo igomba kongera gusubira mu ikosa risa n'iryo yabayemo nicyo gituma ngo iri gushaka abakinnyi n'abandi
ewan barenzeho babandi uvuga ati nabazadufasha bihagije murabizi yamaze gusinyisha abakinnyi benshi barimo ba Serumogo okay duhere mu izamu Rayon Sport murabizi yamaze gusinyisha umuzamu mushya Tamale kuva Uganda yamaze gusinyisha Serumogo kuri kabiri yamaze gusinyisha umusore kuri gatatu bugingo Hakimu yamaze gusinyisha Aimable Nsabimana babonye for free yavuye muri cyovu cyo varaza zamye mwereza ririzireta amaze kubamunza kumuhari ririzireta president ayimusinya ita yigira muri Rayon Sport bibaze ngo amahere ririzireta kandi yare binyemereye jo rwose mu nzuvi bamahere ririzireta agomba gushaka ikipe yo hanze bavuganye ngo namara ko negotiate nayo azazana miliyoni 50 zivese kuri konti ya cyovu ikipe yo hanze byanze ahita akoresha hari ririzireta erga bari bamaze kumulibera mu mategeko n'icyo babivuze kandi yari agisigaje umwaka umwe ahita yigira muri Rayon Sport cyovu bajara bati murambaza cyane mwampaye ririzireta mwa donc bivuze ngo wi turangije contract turakuririzinze nyine uragiye you are released wakwigendera ukibaza umuntu ugufitiye umwaka ni gutuna n'ingo kumusinyisha amasezerano yandi maremare cyangwa se n'uwo mwaka umwete oya iyo kipe igushaka yibwire twine tunegosiye nge nka president wa equipe na nayo hanyuma nkugurishe nzagwereza komisiyo za cyase pourcentage ayanda ajya kuri konti ya equipe nyine iyo urangaye abantu nyine baraguprofita so nari maze kuvuga umuzamu maze kuvuga kabiri na gatatu ubwo Aimable umutima wa defense hagati Rayon Sport murabizi yazanye Haruna Majariwa uwo it's a deal done arahari Rayon Sport murabizi neza ko gahunda Yosef Rab yarangiye hagati deal done Ojera byarangiye deal done ifaso yaje no gusinya ni deal done hanyuma murabizi ko Rayon Sport yamaze kugura rutahizamu nimero 9 guturuka muri Uganda maestro akaba nta wundi ari kizigenza Charles Bale uwo nawe arahari sasa umva bakinye basigaye ngo isigaje gushaka umukinnyi w'umumediateri ukina nk'umu récupérateur ushobora kuba Niyonzima Olivier Sef ufunga hagati ngo igashaka n'umukinnyi ukina nanone muri mediane nka nimero 8 cyangwa se nimero 10 aho hari abakinnyi babiri bari kuvuga hari kuvuga uwitwa Calvin Kampamba wava muri Zesco United cyangwa se ngo bitakunda igasinyisha muhiri Kevin mugiye atabona indi kipe yo hanze uwo ni umunyarwanda bivuga ngo Sefwe ni ikibazo cy'igihe Rayon Sport ngo izamusinyisha azi hagati hatanu umwanya na Majariwa ariko ngomba gushaka hagati ya Muhire Kevin ndetse na Calvin Kampamba umwe muri bo akongerwamo hagati kugira ngo afatanye na bawusariwe muri mediane batazageramo icyo nyine mu myanya yo hagati ubundi ngo transferi ebyiri rwose ngo Rayon Sport next week nazo irazikora ubundi ifunga isoko noneho ikora icyo bita gutangira guhatana izabiguze hafi almost keep yuzuye hafi abakinnyi rwose bazaba bajya kuzura ikipe kuko ubaze nawe wabyumva none se ufashe Ojera reka duhere wenda tubare nabakoze contract extension basa nahari bashye so ubaze umuzamu abadefenseri batatu babaye bane abakinnyi ho hagati ubu bamaze kuza ni bane bagahita ba umunani kongera rutayizamu 9 kongera ho babiri bandi bashaka 11 ubundi izagura ngo abakinnyi 11 shumi numwe nka ekipe yuzuye buri mwanya bagoraho umukinnyi buri mwanya bagoraho umukinnyi buri mwanya bagoraho umukinnyi noneho bongeraho babandi 11 twabangura Rayon Sport buri kintu twavugaga ngo nta bench ifite umwaka ushize iravuga ati noneho tugire bench nziza ikomeye yiyongera nyene kuri ba 11 twaguze ubundi tugire ekipe dushyire mu kibuga abantu baze barwanira imyanya buri mwanya n'abakinnyi babiri waruhanwa umwaka ushize n'ubamugureho waruhanwa umwaka ushize n'ubamugureho umupambane ikukomeye akine birumvikana bamwe bashya bazanicara ni ibintu byoroshye kumva so mu gihe APR yivuga ati barindwi kuko ni nabo bashobora kuzakina championnat y'u Rwanda baraduhagije nibo bazajya babanzamo donc itegeko yagiye kurindura muri Ferwafa yamwanya ko president Ferwafa arari mu rugendo shuri muri Cote d'Ivoire yamaze kugera mu Rwanda ubwo rero wenda nyuma y'amacha amavubi amavubi y'abagore azakina na
n'igihugu cya Uganda ejo ku cyumweru birumvikana ko mu cyumweru gitaba bagomba kubikoraho nyine bagategura ibintu bijyanye no gutangira gutunganya iby'amategeko bategura shampiyona umwaka utaha bien sûr ngo bazatora rwose mu nama y'inteko rusange itegeko ry'abanyamahanga barindwi APR yawe yaguze barindwi gusa ikavuga ko abanyarwanda rifite nabo baratwaraga ibikombe izahita yongeramo abanyamahanga beza ngo bakayigeza mu matsinda bakanatwara n'ibikombe bya shampiyona zizahatana zizakubitana ibintu bizaba bikomeye cyane I Nyarugenge umuriro uzaka so ngushimire cyane rero wakoze kureba Rugaju Gun Sports hanyuma andi makuru yo mu Rwanda ni ku munsi wejo ndabakunda cyane I salute